Muraho neza nshuti dukunda, muhawe ikaze muri iki kiganiro Shalom Matsiko, ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho na Masaro TV. Uyu mugiye kubana muri iki kiganiro ni Cedric Muhima Mugambira. Muri iki kiganiro tujye kurebera hamwe mu mateka yaranze Rugamba Sipiriyani. Rugamba Sipiriyani ni umwe mu bahanzi b'abahanga bishwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Rugamba yari umusizi, umwanditsi w'ibitabo, umushakashatsi ndetse n'umuririmbyi. Rugamba yamenyekanye cyane mu itorero rye ryitwa Masimbi n'Amakombe, ryamufashaga kuririmba indirimbo zabaga zikubiyemo ubutumwa bw'ingenzi bwabaga bugenewe Abanyarwanda. Rugamba wari ufite impamyabumenyi y'ikirenga mu by'amateka, yavukiye House Air Commune Karama mu mwaka w'1935. Ubu akaba ari mu karere ka Nyamagabe, aba ari naho yigira amashuri abanza. Ayisumbuye yayakomereje muri seminari ntoya Kabgayi, ajya no muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Akomereza muri kaminuza I Bujumbura, hanyuma impamyabumenyi ye y'ikirenga ayikura I Louvain mu Bubiligi. Mu mwaka w'1935, Rugamba Sipiriyani yashakanye na Daphrose Mukansanga, babyarana abana icumi. Nyuma yo gutakaza umukunzi we wa mbere wishwe azira ko ari w'Umututsi mu mwaka w'1933, Rugamba azwiho kandi imivugo n'ibisigo birata ubwiza hanini yaririmbiraga umukunzi we wa mbere witwaga Mukangiro Saverina. Muri ibyo twavuga ngo nka basani Nyange n'izindi ndirimbo z'ibihozo n'utubyiniro. Rugamba Sipiriyani kandi abinyujije mu itorero Amasimbi n'Amakombe yasohoraga indirimbo zirimo ubutumwa bwo gushishikariza Abanyarwanda kuba inyangamugayo, gushishoza no kugira ubumwe. Zimwe muri izo ndirimbo twavuga nka Ntumeho, Inda Nini, Jya Umenya Gusasa Utanduranyije Cyane, Agaca n'izindi ndirimbo nyinshi. Kubera kutihanganira akarengane, aha yakarwanyaga ahanini yifashishije ubunararibonye mu guhanga. Ubwo Jenoside yageragezaga yakuwe mu kazi ka Leta yari amazemo igihe kinini. Rugamba Sipiriyani n'umugore we Daphrose Mukansanga n'abana babo batandatu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Rugamba yasize indirimbo zigera kuri 400 zirimo ubutumwa butandukanye, imivugo, ibisigo, anibukwa nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo nyarwanda, kuko yanakoze igihe kinini mu cyahoze ari ikigo cy'ubushakashatsi IRST cyari giherereye I Huye. Rugamba Sipiriyani yahimbye indirimbo nyinshi zisingiza Imana muri Kiliziya Gatolika, anashinga umuryango yise Communauté de l'Emmanuel. Umuryango waje gukwira mu gihugu cyose n'ubu ukaba ugihari. Mu mwaka w'2014, Rugamba yasabiwe n'uyu muryango kugirwa intwari, ndetse na Kiliziya isabwa kumugira umutagatifu. Ubusabe bwe na n'ubu bukaba bukikirwa. Ku ikubitiro, Rugamba Sipiriyani n'umuryango we bishwe ku itariki nyinshi ya tariki ene tariki zirindwi Mata umwaka w'1994. Ariko by'umwihariko akaba yibwa kuri tariki 15 Kanama, ku munsi bavuga ko Bikira Mariya aribwo yajyanywe mu ijuru. Mbere y'uko Rugamba Sipiriyani apfa, akaba yari yarabisabye umuryango we ko bajya bamwibuka kuri iyo tariki. Aya mateka twareberaga hamwe ni amateka y'umugabo Rugamba Sipiriyani
tukaba tubararikira gukomeza kujya mudukurikira mutibagiwe gukanda subscribe, like ndetse na share. Uyu mwari kumwe muri iki kiganiro ni Cedric Muhima Mugambira. Ciao ciao, naho ubutaha.